Byose Mbabarira. nabireka. Kutongera inzuki we, mumbabarire, ngiye kugwa, mumbabarire inzuki we, mumbabarire we, inzuki we, ndaguhuye, mumbabarire. Babyeyi, inzuki karakana, we, nimukazane, inzuki. Nimukazane, babyeyi. Mbabarira. Nimukazane, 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 mumbabarire, nimukazane. ngiye kugwa. Janguwano, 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 jaja kwa jaja, rabia, rabia. Ndaguhuye, mumbabarire inzuki we. Natugwira, inzuki. Natugwira cyane ivire mu Mbabarira. Oya, ntabwo ababwira ngo yagiye kugwa hano imbere Mumbabarire, yawe. ngiye kugwa. Janguwano, janguwano, mumbabarire inzuki we. Janguwano, janguwano, eh. Ndaguhuye, mumbabarire. Ndimo ndamutwika, buriya niyo We, dore n'inzuki. Mbabarira, nzongera inzuki we, mumbabarire, ngiye kugwa, mumbabarire. Yesu we. Ndayafite we, mbabarira. Wari wayasize aho ngaho wa Hasoni, andi mafaranga ari hehe ko amafaranga 300,000? Aruzuye. Andi wayaguzemo? 100 narikoresheje. Muteje njyewe jini kwa jini, jaja kwa jaja, rabia, rabia. Rwanda, icumu rishinga urwirindi, inkota ku rwindi, abazimu batekerwa abandi. Mumbabarire, ngiye kugwa, mumbabarire. Yewe, icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi. Icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi yatwaye, ariko ngiye kumuzana mu Ndaguhuye. nonaha. Mumbabarire. None aha ngaha mubibona. Ndaguhuye, mumbabarire. Ndimo ndamutwika, buriya niyo mpamvu. We, dore n'inzuki. Mbabarira, nzongera inzuki we. Buriya ndimo ndazimukura. Turi Kibungo, hamwe habera abarozi bagiye batandukanye. Imana yanjye, noneho ibi ni ibiki ndi kubona aha ngaha? Mukasa. Bitesha. Muraho neza, ndabatunguye, mwihangane. Biriya ni ibiki ndi kubona aha ngaha? Biriya uri kubona se urabona ari ibice uri kubona? Ni njye, ni umuhannyi. Nababwiye ko abantu bagirira nabi abandi ntazigera mborohera, yaba ari Mbese uriya mukobwa umanitse aha, inzuki zimuriho zamwuzuye, uriya mukobwa umanitse hariya. Ninjye wazimuteje, ninjye wamumanitse. Mumbabarire, ngiye kugwa. Ni umuntu umamagaye ambwira ko bari baryamanye, abyutse aramubura, ngo amutwara amafaranga yose yari afite, ngo nta n'itike yamusigiye. Ubwo rero njye nkoresheje imbaraga zanjye nka Dogita Mukasa, kuko yari afite ifoto yarayima. Njyewe rero umumanitse hariya muri kiriya giti. Rero birantangaje, nciye aha ngaha mpita mbwira cameraman ngo ashyireho kamera, niyo njya no mu bintu byinshi. Umanitse umuntu hariya ku ipoto, ureba ukuntu ari hariya kuza muri biriya biti, ukuntu ameze, inzuki zamwuzuyeho. Na ziriya nzuki ni wowe wazimuteye? Njyewe wazimuteje, njyewe jini kwa jini, jajya kwa jajya, rabia, rabia. Rwanda, icumu rishinga urwirindi, inkota ku rwindi, abazimu batekerwa abandi. Mumbabarire, ngiye kugwa, mumbabarire. Yewe, icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi. Icya mbere ni uko nagira ngo abanze azane iby'abandi yatwaye, ariko ngiye kumuzana mu Ndaguhuye. nonaha. None aha ngaha mubibona. Inzuki. Nagiye mu byose. Mbabarira. Nabireka. Nzongera inzuki we, mumbabarire, ngiye kugwa, mumbabarire inzuki we, mumbabarire we, inzuki we, ndaguhuye, mumbabarire. Babyeyi, inzuki karakana, we. nimukazane, Inzuki. Nimukazane, babyeyi. Mbabarira. Nimukazane, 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 mumbabarire, nimukazane. ngiye kugwa. Janguwano, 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 jaja kwa jaja, rabia, rabia. Ndaguhuye, mumbabarire inzuki we. Natugwira, inzuki. Natugwira cyane ivire mu Mbabarira. Oya, ntabwo ababwira ngo yagiye kugwa hano imbere Mumbabarire, yawe. ngiye kugwa, mumbabarire inzuki we. Janguwano, janguwano, eh. Ndaguhuye, mumbabarire. Ndimo ndamutwika, buriya niyo we. mpamvu. We, dore n'inzuki. Mbabarira, nzongera inzuki we, mumbabarire, ngiye kugwa, mumbabarire. Yesu we. Nyabuneka. Zane. Nyabuneka. Utamutwika, utamutwika. Uranyumva neza? Ibyo mukora ntibihagije biri kumumanika hariya. Biriya birahagije, ariko mba ngira ngo n'abandi bose barebereho. Abantu biba abantu bahemukira abandi, mba ngira ngo babone isomo, babone ko njyewe ndi umuhamyi, narabaze kimwe n'aba bandi birirwa banyiyitirira bavuga ngo ni abaganga. Wese uzohereza. Imbaraga nta bushobozi, nahise nzisubiza mu mutiba wazo aho zari ziri. Uranyumva we? Ese umukobwa afite ubwenge? Roho ye nari nayibitse, ariko ubu ngiye kumusubiza mu bwenge, nta kibazo. Musubize mu bwenge se basi. Garura ubwenge wakana we, garura ubwenge wakana we. Hano ubu ngubu ameze neza. Yesu we, Yesu we, hano ndiri Ite mukobwa. hehe? Hano ndiri hehe? Hano ndiri hehe? Ah, ni byiza. Eh? Ni byiza. Uriye se? Ntabwo mazi. Uriva gute se? Hano wageze ute? Hano wahageze ute? Nabonye magera huki, ntabwo mbizi. Mbese wari uri hehe mbere? Nari ndi kumwe n'umugabo muri rogi. None wisanze aha ngaha mu rutoki? Yego we, yego. Mu giti, wari uri hariya mu giti. Mbese ndashaka kugira ngo wumve byagenze bite, kugira ngo wumve nyine ugeze aha n'uwo mugabo, byagenze bite? Twari turi kumwe, nari nifitiye ikibazo cy'amafaranga, mpita mwiba 300,000, noneho 100 narikoresheje, ndayafite we, mbabarira. Wari wayasize aho ngaho Musoni, andi mafaranga ari hehe ko amafaranga 300,000? Aruzuye. Andi wayaguzemo iki? 100 narikoresheje nishyuye inzu y'abandi. Mbese uwo mugabo yashyize mu ntuza. Ayo mafaranga yandi wakoresheje ari hehe? Araboneka? Nakoresheje. Njye narabwiye ngo ndi umuhannyi, nta mikino ngira. N'ubundi ngiye gufata iyo roho yawe nyibike. Ayo mafaranga 100 nawe uyazana. Umutima kimwe. Nibwo nakubabarira. Umutima kimwe nawe. Njyewe umutima, ngiye ndi umuhannyi, umutima wa kimuntu ndamufite, ariko iyo ngiye guhana mpana ikosa. Mwanyumva neza? Nzongera. Amabare ngo ko atazongera ko. Ntabwo uzongera. Hita utumuka noneho ngaho, usubire wavuye wakana. Uranyumva neza? Jini kwa jini rabia rabia toka. Jamani. Jini kwa rabia rabia rabia. Niko genda, ndashaka kumenya imbaraga ukoresha izi kuzimu, izo kwa ni izahe, ku buryo zaba zingana gutya? Imbaraga nkoresha ni iza ba sogokuru na ba sogokuruza wa kana we, ntabwo ari iz'ikuzimu, ni iz'ababyeyi, ni iz'abakurambere. Uranyumva sha? Izi bidayimoni. Ni iz'aba sogokuru na ba sogokuruza. Mwese reba ukuntu uriya muntu yari yaheze hariya, umuhezamo, unamumanuyemo. Hariya ni imbaraga za ba sogokuru na ba sogokuruza. Mvuze ngo nagende ajye no kwiyahura mu nyanja, cyangwa yimanike mu kagozi, cyangwa yiyahure mu modoka, cyangwa nshatse kumuteza inkuba ngo imukureho imwanure, mfite ubushobozi bwo kuba nayohereza igahita imukuraho. Ariko mubona mutari abagome? Ubu si ubugome kuba mukorera nk'umuntu? Ntabwo ari ubugome, kubera ko njye ndi umuhannyi, kandi icyo nshinzwe ni uguhana abantu bahemukiye abandi. Uranyumva neza? None se uyu nguyu yibye umuntu, mbese ni ugufasha abibwe gusa cyangwa hari n'ibindi ukora? Ya, ntabwo mfasha abibwe gusa, kuko mfasha abantu benshi batandukanye. Hari abakobwa baba barazinzwe kutabyara, bazinzwe kutubaka ingo, bagahera iwabo mu ngo. Hari ababa barwaye indwara z'imyijima, abarwaye inzoka, abarwaye imitima, ndetse abarwaye amadayimoni, amashitani, ibyo byose ndabivura, n'abarwaye inyatsi, cyangwa se kwa kundi bagushyiraho icyangiro, wajya ugera mu bandi ntibakwiyumvemo, ukabanukira. Ibyo ngibyo ngewe ngushyiraho igikundiro, aho ugeze hose abantu bakagukunda, cyangwa mu bucuruzi bwawe wacuruza ugatera imbere, ukabona amafaranga kurusha abandi. Uranyumva neza? Bafite ubwoba. Nimero, tubwire nimero zawe. Nomero zanjye se ni ngombwa kukubwira nomero zanjye? Njye ntabwo niyama. Kamerama. Ubundi gute wowe ugeze None hano? se reka mubwire. Ugeze hano gute sha? Yewe, ko nta kibazo dufitanye, urashaka iki? Urashaka iki ko nta kibazo Ugeze hano dufitanye? gute? Nta kibazo dufitanye. Yewe, nari ndimo mpano uyu muntu. Ubundi uhageze gute? Nyine Ko nari nje ibi kwifatira. byawe byo kuntungura, uri kuntunga za mikoro, ko ari byo ngewe nakubwiye ko ntashaka? Naje kwifatira inkuru yewe, kandi undeke. Vuga nimero zawe, byibuze uzagukenera akubone, cyangwa kugira ngo ujye kumemukira aha ngaha, nigendera amahoro. Eke rero nkubwire Kiroso, buri munsi kuza iwanjye uzi untunga za kamera, ndabirambiwe. Uranyumva neza? Nyine wowe zivuge. Nomero yanjye ni 0789902037, 0789902037. Uzagushaka azaguhamagarire. Reka nigendere, kamera, tuvanga ibi ndabibona bitafatira aha ngaha.